Ibyiringiro byose byarashize muri ubu bwami, baratinyuka bakavuga imbaraga z'umuzuko. Niho honyine biba, nta handi. Ahandi bavuga ati: "Hamba, rekeraho, kura y'amaso." Ariko muri ubu bwami, haleluya, hamwe n'Imana yacu, n'ikintu gipfuye cyabaye amatongo, hari ibyiringiro ko cyavamo. Imana yacu tugire neza, haleluya. Ahantu honyine hafite imbaraga zo gusana amatongo ni mu bwami bw'Imana, ni mu bwami bwa Data, haleluya. Ni ubwami burimo ibyiringiro. Nari mvuze ngo ni ubwami burimo ibyiringiro, haleluya. Ntagire ikintu na kimwe gishyizemo ibyiringiro iruhande rwawe uri butereke hasi. Iyo tugiteretse hasi, nibwo Satani aba atubashije. Ariko ikintu cyose umwana w'Imana wizeye Imana ye atateretse hasi, ntabwo kijya gipfa burundu, haleluya. Nubwo cyapfa, Imana ifite imbaraga zo kongera ikakibyutsa kikagira ubuzima. Ntagire ikintu na kimwe gishyizemo ibyiringiro, ntagire ikintu na kimwe kikubanya amatongo, ntagire ikintu na kimwe kigusenyukanye urekera Satani, kuko iyo ikimurekeye abagize Imana, araza noneho akagisiribanga. Gihagararemo uvuge ngo: "Imana yanjye ifite imbaraga zo kuzura," haleluya. Imana iba ikeneye abantu nk'abo biyemeza muri ubwo buryo. Imana yacu itugirire neza, haleluya. Ijambo ry'Imana mu gitabo cya Yobu, igice cya 5, umurongo wa 1, harambwira ngo: "Hamagara noneho, hari uwagusubiza. Ese uwo mubera watabaza ni uwuhe? Uwo mubera watabaza ni uwuhe?" Kugira ngo Imana imanukane gufatanya nawe kubaka amatongo yasenyutse, gusana inkike zasenyutse, haleluya, gufata ahantu habaye umwirare bakahagarura ubuzima, amen. Ubu bwami bwonyine, ubu bwami bwa Data, ubu bwami twagize amahirwe yo kubamo, haleluya, ubu bwami nibwo bwonyine bufite imbaraga zo gutanga imitima mishya. Munyumve, inshuti z'Imana, haleluya. Iyo tuvuga kuza gusana inkike, ntabwo ari aya mazu y'amatafari, ni ubuzima bw'abantu. Iyo ubuzima bw'abantu buhagaze, amazu y'amatafari araboneka, imihanda irakorwa, ubuzima burakomeza. Ariko inkike tuje gusana, inkike tuje kubaka, ni ubuzima bw'abantu, haleluya. Muri ubu bwami rero turimo, niho honyine bafite imbaraga zo gutanga imitima mishya. Yesu ashimwe cyane. Muri Ezekiyeli 36, 26 kugeza kuri 27. Ezekiyeli, igitabo cy'ubuhanuzi bwa Ezekiyeli, 36, 26 kugeza kuri 27, haravuga ngo: "Nzabaha n'umutima mushya, mbashyiremo umwuka mushya. Nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye, mbashyiremo umutima woroshye. Kandi nzabashyiramo umwuka wanjye, ntume mugendera mu mateka yanjye, mugakomeza n'amategeko yanjye mukayasohoza. Nzabaha n'umutima mushya, mbashyiremo umwuka wanjye. Nzabakuramo umutima ukomeye nk'ibuye, mbashyiremo umutima woroshye." Haleluya. Ibi byiringiro nta handi hantu wabisanga, haleluya. Nta kaminuza yo ku isi, nta university ihambaye yo ku isi ishobora kuguhera umuhungu wawe n'umukobwa wawe umutima mushya, haleluya. Nta salaire y'igitangaza, nta mushahara mwinshi cyane ushobora kuguhera umugabo wawe umutima mushya, amen, haleluya. Nta myambaro myiza, nta mafaranga yaguhera umugore wawe umutima mushya. Ariko muri ubu bwami kwa Data, oh haleluya, harimo imbaraga n'ubushobozi bwo gutanga umutima mushya ku muntu wari warapfuye, warashyizemo ibyiringiro. Oh haleluya. Turi ahantu hakwiriye, turi ahantu haboneye, turi abanyamahirwe kuruta abandi bantu bose, haleluya. Mu bwami bwa Data, Data afite ubushobozi bwo gutanga umutima mushya ku muntu wari unaniranye. Dufite ubuhamya, oh haleluya. Hari inkuru, hari ubuhamya bw'abantu bahawe imitima mishya, sosiyete yabakuyeho amaso, zararangiye, ababakunda barahebye, ariko bahura n'Umwami w'abantu, umutima wari unaniranye ugahinduka, Kirisito akamuha umutima mushya. Umwana wari upfuye akavayo akaba muzima, umugabo wari unaniranye akavayo akaba muzima, umugore wari unaniranye akaba muzima. Oh haleluya. Turi ahantu hakwiriye, niyo mpamvu dukwiriye gukomeza kwikomeza kuri iyi Mana yacu. Nturekere aho guhamagara, nturekere aho kumva izo mbaraga n'ubushobozi bwo gusana inkike zasenyutse, haleluya. Ijwi ryawe rirakenewe mu bwami bw'Imana. Niyo mpamvu kuri Yobu havuze ngo: "Uwo mubera watabaza ari hehe? Uwo mubera wahamagara ari hehe?" Haleluya. Imana yacu itugirire neza. Mu butumwa bwiza bwanditswe na Mariko, igice cya 5, harimo umwana w'umusore. Babaswe n'amadayimoni menshi. Kuko Yesu arimo avugana nabo, baramubwiye ngo turi ingabo. Reka nsome umurongo wa kabiri n'uwa gatatu, ngende sibuka. Umurongo wa kabiri uravuga ngo yomotse, Mariko 5, yomotse uwo mwanya umuntu utewe na dayimoni ava mu mva aramusanganira. Yabaga mu mva, nta wari ukibona icyo ashobora kumubohesha naho waba umunyururu. Iteka ryose, ku murongo wa gatanu, iteka ryose ku manywa na nijoro yahoraga mu mva no ku misozi asakurizayo, yikebesha amabuye. Bageze aho Yesu ari basanga uwari utewe, umurongo wa 15, bageze aho Yesu ari basanga uwari utewe n'ingabo z'abadayimoni yicaye, yambaye, afite ubwenge nk'abandi, baratinya. Yicaye, yambaye, afite ubwenge nk'abandi, baratinya. Haleluya! Umusore wari upfuye nabi yikebagura. Dufite abasore n'inkumi bapfuye nabi, bikebagura, bitera drogue, bishwe n'urumogi, bapfuye nabi, badafite ibyiringiro. Ariko muri ubu bwami nihagira umugore utabaza, hakagira umugabo utabaza, hakagira umuvandimwe utabaza, ntibabireke ngo bakureyo amaso. Haleluya! Umwami wacu afite imbaraga zo kumuremera umutima mushya. Baragarutse, uyu mwana w'umusore amaze guhura na Yesu, baragarutse ngo basanga yambaye, afite ubwenge bumeze nk'ubw'abandi. Haleluya! Mfite inkuru nziza uyu mugoroba ko uwo musore wabaye amatongo, ko izo nkike zasenyutse mu rubyiruko, haramutse habona abera batabaza, baramutse babonetse, oh haleluya, Yesu wacu yabyivangamo, abana bacu bakagarurwa. Nshuti z'Imana, mwibuke ko ibyo turwana nabyo atari inyama n'amaraso. Buri uriya mwana arikunda, akunda ubuzima. Buri uriya mukobwa akunda ubuzima. Nigeze kuganirizwa umwana w'umukobwa, Yesu ashimwe, yajyanywe mu kigo kugira ngo kibe Butare, bajya bashyiramo abantu babaye nabi kubera ibiyobyabwenge. Umwana wari uvuye mu mashuri meza yo hanze, birananirana, bamujyana hariya birananirana, agasimbuka ikigo, akagira gute, arananirana, kwa muganga arananirana, ahantu hose amaze gukuramo amada atagira umubare. Ariko dufite Yesu. Haleluya! Yesu ujya utanga imitima mishya, ubuzima bukagaruka, umuntu akongera akaba muzima. Mureke tumuzanire izo nkike zasenyutse, tumuzanire abasore n'inkumi bapfuye, tumuzanire ayo mago adagifite ibyiringiro. Haleluya! Niwe wenyine ufite imbaraga zo gutanga imitima mishya. Ibyo amashuri atashoboye, ibyo amafaranga atashoboye, dufite umwami ubishoboye. Ababyeyi, nimukomeze mutabaze, mwirekeraho. Haleluya! Torero ry'Imana, nidukomeze duhamagare, twirekeraho. Haleluya! Umuntu wari upfuye.